dusenge nitumara twicare dutanga umwanya kugira ngo turaza gutarama nyuma tumaze kumva ijambo ry'Imana. Nabonye umuyobozi yari yafashwe ntiyari afite guhagara cyane. Reka twumve Pastor Kazungu adusengere. Urakiranuka gitare, ni wowe byiringiro byacu Mana. Izina ryawe ryubahwe. Ndagushima ko twongeye kuduhumuza ubuhungiro bukomeye cyangwa se ubuturo bukomeye. Ndagushima ko ijuru ryongeye kandi guhumura. Ndagushima ko wongeye kandi kuduhumuza. Uri igitare gikomeye Mana. Oh melarida zara Meria tangolo ba bebo bela simetanga. Icyubahiro ni cyawe Mana we, urakwiriye kuratwa. Urakwiriye gufukamirwa ibihe byose. Usingizwe wakoze ibikomeye Mana. Usingizwe wongeye kandi kuduteranya Mana. Usingizwe wongeye kandi kuduhumuriza. Yesu mwana w'Imana, reka abantu bakizwe cyane, katurusheho gukizwa cyane Mana. Katurushe ntibibakamenyero gusa, ahubwo habeho impinduka zikomeye, habeho inshanjema, habeho ubundi buzima busha. Dusingira ubundi buzima busha Mana. Dusingira ubundi buzima busha Mana. Duhe kugera muri iyo ntambwe, duhe kugera muri ico kibanza. Nukuri dukumbuye ijuru Mana, nukuri turaritekereje cyane. Asandi Mana kuko tugire neza. Bane n'umuyobozi wa gahunda, bane n'abaririmbyi, bane n'abasengesha basenga, bane na buri wese ijambo rya umuyobozi w'ijambo Mana. Wadushishemo kugira ngo atugaburire, uduhe kurya, uduhe inzara n'inyota Mana. Bizabikorwa nawe. Ndagushimiye kuko ubikoze. Mu izina ryawe tubisenze twizeye. Amen. Amen. Imana ibahe umugisha. Dushotinge haleluya kazingahe? Yego. Sema haleluya. Microphone ni kahiri hasi cyane. Bwana Yesu asifiwe. Gihe cyose ijuru muzumva rihumuye. Sema haleluya. Haleluya. Ye muzumva mukumva ijuru rirahumuye. Muzamuhimbaza Imana mukuri no mu mwuka. Amen. Amen. Kubera kuko ubu n'ubuturo twiboneye butazabuhinduka, butazabunyeganyega. N'ubwihisho bukomeye butazabuhindishwa n'ikindi cyose cyose. Sema haleluya. Haleluya. Tuzamura icubahiro cy'Imana. Tubakomera amashi. Haleluya. Iri jambo twasomye dufite umuvugabutumwa araza gukomerezaho kuko yatangiye kuryigisha kuva kuwa gatanu. Ariko nasomye mu Giswahili aravuga ngo ni kuabudu. Kuabudu. Icyongereza cyo kiravuga ngo ni uguhimbaza, kuramya. Inza gutahura neza ko mu kuramya uba uri kusenga, mu guhimbaza Imana uba uri kusenga. Amen. Ni ibisobanuro byinshi, ariko muri uko gusenga ngo tuje tubikora mu kuri no mu mwuka. Haleluya. Inza kukuramo isomo rikomeye
cyangwa se ibanga nabishyuriyemo nza gusanga iyo tubikoze nyuma biri inyuma y'ukuri no mu mwuka, ntituba turi ko dusenga, ntituba turi ko turamya. Haleluya, amen. Yesu we arabitangaza, aravuga ngo ndore igihe kiraje. Ntiyarekeraho, aravuga ngo ndetse kirasohoye. Amen. Icyo gihe yaravuze cyari ko kiza ni iki cyacu n'ikiri inyuma yacu kizazana mu bana bacu mu buzukuru cyo kuramya Imana mu kuri no mu mwuka. Ariko aho yikije aravuga ngo ndetse kirasohoye, yari kwabwira bajya wa Musamariyakazi bari kubaganira, iryo jambo ritamusiga ngo arebere kure ategereze ngo hari igihe kindi kizaza, ahubwo kirasohoye muri iki gihe cyaha. Iki ni igihe cyacu cyo kugira ngo turamye Imana mu kuri no mu mwuka mu gihe tugitijijwemo. Haleluya, ijambo ry'Imana rituganze. Reka tuze guheza Agape indirimbo, hanyuma baze gukurikirana iyo muri wade hajya yitwa gute, Heman. Baraza gukurikirana ensemble, muze mubangutsaho, ni karibu.
Yes. Yes, hallelujah. Hallelujah.
reka isi yose iririmbe haleluya katuririmane gutyo n'abateraniro waritanze wari kubw'ibyaha byacu ntabwo Mwami Yesu warazi waritanze waritanze haleluya ishusho y'ubumana yemera kubabazwa ku bwanjye yahindutse icyaha kandi utarigeze ukimenya uravuga uti mwana wanjye baho maze mbaho mpindurirwa izina ntabwo wanamba tugifite Mwami Yesu waratsi Hallelujah.
Hallelujah.